Abaturage basaga 200 bakurikiranyweho ibyaha by'ingengabitekerezo ya Jenoside ndetse n'ibifitanye isano nayo bakoze mu gihe cy'iminsi ijana yo kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rugaragaza ko nubwo ibi byaha byagabanutse ku kigereranyo cya 32.5% mu myaka itanu ishize, abagifite uyu mugambi mubi batazihanganirwa. Jean Paul Turatsinze arakomeza. Kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi hirya no hino mu gihugu ni igikorwa cyaranzwe n'ibiganiro ku mateka y'igihugu, kuremera abatishoboye barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse no gusura inzibutso za Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu kagari ka Gasagara, umurenge wa Rusororo, hari amateka yihariye yuko Abatutsi basaga 340 bishwe ndetse imiryango 63 irazima. Nyamara bahayoboraga muri icyo gihe barimo ba responsable babiri n'abatari bahatuye bahakanye ko nta Batutsi bicuye kuri uyu musozi. Kwibuka kuri iyi nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi nibwo hamenyekanye amakuru batabwa muri yombi n'inzego z'ubutabera. Abarokotse Jenoside bavuga ko kuba hari abagihisha amakuru ndetse bakanagaragaraho ingengabitekerezo ya Jenoside biri mu bibakomeretsa ndetse bikanasubiza inyuma gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge. Amakuru y'abantu bacu bacitse ku icumu twari dufite. Uko rero abantu bagenda bahisha amakuru, urumva guhisha amakuru nabyo ni ingengabitekerezo, bigaragara ko uwari responsable yari abizi. Abantu bari mu mutwe w'interahamwe witwa Makembero hari ayo makuru bari bayafite. Bigaragare rero yuko ingengabitekerezo ihari, kuko niba abantu bafata imibiri y'abacitse ku icumu bakayihisha, n'ingengabitekerezo barayifite. Bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze barimo n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Gasagara kibutse ku nshuro ya 2 gusa mu myaka 29 ishize Jenoside yakorewe Abatutsi ihagaritswe, Byukusenge Valentine, barasaba abaturage bagifite ingengabitekerezo ya Jenoside guhindura imyumvire. Muri ibyo bikorwa byagaragaye, hagaragayeho ko hari abaturanyi babiri bavukana baciriwe insinga z'amashanyarazi, kandi mu guca izo nsinga mu by'ukuri usanga nta icyari kigambiriwe. Iyo ugitekereje wibaza icyo ari cyo bikakuyobera, kuko nk'izo nsinga mu kuzica ntabwo bigeze bazica ngo bazitware. Ikindi cyagaragaye, hagaragaye ko perezida wa Ibuka abantu tutabashije kumenya bamutemeye urutoki, kandi batema ibitoki biteze kandi byeze byari birimo. Ariko nanone mu bikorwa byagaragaye, hagaragayemo yuko hari amakuru yahishwe ku mibiri y'abantu bishwe mu gihe cya Jenoside, wasangaga ba bayobozi aribo bihisha inyuma y'iyicwa ry'abo bantu. Ni ukwigisha rero urubyiruko mu guhangana no kubigisha amateka no kubatoza umuco wa Ndi Umunyarwanda. Icyo dushyize imbere rero ni Ndi Umunyarwanda, duhereye mu rubyiruko, ni ryo somo duha abo turera natwe ubwacu no guhindura Abanyarwanda muri rusange. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwagaragaje ko mu minsi ijana yo kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi, imibare y'ibirego by'ingengabitekerezo ya Jenoside n'ibyaha bifitanye isano nayo inzego z'ubutabera zakurikiranye abakekwa 234. Umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Thierry avuga ko ibi byaha byiganjemo amagambo akomeretsa akanasesereza abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Yavuze ko igihangayikishije ari uko mu bakekwaho ibi byaha barimo n'abafitanye isano no kuba barishoye muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Muri bariya bakurikiranywe 17.7% bafite aho bahuriye na Jenoside, bamwe bari barayikurikiranyweho barababarirwa, noneho 88.5% bo ntayo bafite, naho 0.8% bafite abavandimwe bakurikiranyweho Jenoside. Ubwo ndavuga abo ni muri bariya bantu bakurikiranywe bose 234. Ikindi cy'umwihariko cyagaragaye muri uyu mwaka ni uko abantu bari kugenda basobanukirwa ububi bwo guhishira iki cyaha. Aho muri iyi minsi ijana yo kwibuka ku nshuro ya 29 hagaragaye abantu batanze amakuru ku bijyanye n'imibiri aho yari yarashyinguwe bari barabihishe. Tukaba dusaba abantu rero ko bakomeza, kuko ntabwo ari ikintu cyo guhisha. Ikindi rero noneho iyo usesenguye mu bantu ko bameze, abantu ntabwo bagihishira cyangwa ngo bahishire umuntu wakoze icyaha. Mbere iyo wajya gukurikirana icyaha uri nko mu iperereza, aho wasangaga nko mu kabari umuntu yiteruye akabwira undi amagambo arimo ingengabitekerezo ya Jenoside, wajyaga kubaza, wabaza bakavuga ati ntabyo twumvise. Ariko ubu ngubu
mbere yuko uwo muntu asohoka baramwifatira bagahamagara inzego z'umutekano. RIB yagaragaje ko mu minsi ijana yo kwibuka ku nshuro ya 29 uru rwego rwakurikiranye kandi rugenza amadosiye 187 arimo abakekwa 334 barimo abagabo 183 n'abagore 51 bakurikiranweho ibyaha 199. Muri ibyo byaha harimo iby'ingengabitekerezo ya jenoside n'ibyaha bifitanye isano nayo 666 n'ibyaha by'ivangura no gukura amacakubiri 33. Mu gihe cy'imyaka 5 here muri 2019 amadosiye y'ibyaha by'ingengabitekerezo ya jenoside n'ibifitanye isano nayo yaragabanutse ku kigero cya 32.5%. RIB igaragaza ko muri 2019 yakiriye inagenza amadosiye 277 muri 2020 dosiye 246 mu mwaka w'2021 dosiye 184 muri 2022 dosiye 179 naho kwibuka ku nshuro ya 29 muri 2023 hakiriwe dosiye 187. Gusa ngo uko ibihe bigenda bishira niko ubukana ibi byaha byakoranwaga bugenda bugabanuka. Jean Paul Turatsinze, i Kigali.